Cyane bingo nk'ibisanzwe. Twizere ko bameze neza abakunzi ba Igicu TV. Tukaba tugiye kubagezaho top 10 y'ibihugu bifite abakobwa beza kuri uno mugabane wacu wa Afurika. Igihugu, duhere ku gihugu cya 10. Igihugu cya 10 ni Kenya, kizwiho kugira abakobwa beza bashinguye, barebare, bafite urukundo kandi bubaha. Tugere ku gihugu cya cyenda, ni South Africa, igihugu usanga cyiganjemo abametisa, usanga abazungu barivanze n'abirabura. Icyo ni cyo gihugu cyari ku mwanya wa cyenda. Naho igihugu kiri ku mwanya wa munani ni Ghana. Ghana yo aho usanga ifite abakobwa bafite imiterere myiza, aha naho bakaba bayoboye kuri uno mugabane ku bijyanye n'imiterere. Ku mwanya wa karindwi rero turahasanga igihugu cya Tanzania. Iki gihugu rero abari baho bazwiho gutanga keya nyinshi, bazwiho kwita ku bagabo, akaba ndetse ari abakobwa beza cyane. Ku mwanya wa gatandatu rero turahasanga Eritrea, aho aba bakobwa baho barangwa no kugira amaso manini kandi meza cyane, bagira imisatsi myiza kandi yikaraze, iri mu bituma abantu benshi bakunda abo bari. Ku mwanya wa gatanu turahasanga Algeria, aho abakobwa bo muri kino gihugu ataba ari abirabura, ahubwo baba bajya kumera nk'abazungu, bazwiho kugira iminwa myiza. Aha noneho twageze muri big four cyangwa top four, aho top four yacu tuyitangira ku gihugu cya kane, aricyo Nigeria, aho abakobwa baho baba bafite imiterere myiza, bafite amabuno manini, aho usanga aba bakobwa bazwiho kuba bazi guteka, gutanga keya ndetse n'ibindi nk'ibyo. Ku mwanya wa gatatu rero turahasanga ibihugu bibiri, ari byo Uburundi ndetse n'u Rwanda, akaba ibihugu bizwiho kugira abakobwa beza kandi b'umutima, aho usanga bazwiho kubaha, gucisha make ndetse n'ubwiza butagereranywa, aho utapfa kubacaho utahindukiye ngo ubarebe kubera ubwiza bafite bwihariye. Ku mwanya wa kabiri turahasanga igihugu cya Ethiopia. Iki gihugu kizwiho kugira abakobwa beza, ndetse bamwe bajya bavuga ko ari nabo bafite abakobwa ba mbere kuri ino si beza. Iki gihugu rero abakobwa baho bagira amasura afite uruhu rwiza runogeye ijisho, rwiza kabisa, bafite ubwiza mbega bwihariye. Ni abakobwa bazwiho kuba atari barebare ndetse atari n'abagufi, bakunze kuba batabyibushye cyangwa bananutse, mbega baringaniye. Ubu turabizi neza mwese murangajwe no kumenya ngo igihugu cya mbere cyaba ari ikihe. Igihugu cya mbere rero gifite abakobwa beza cyangwa abari beza akaba Somaliya. Abakobwa bazwi nk'Abasumarikazi, abakobwa bakaba bafite imiterere iringaniye, baba baringaniye, batari byibushye, ubona basa nk'abashinguyemo gake, baba bafite ubwiza, isura, bambara bakikwiza, baritonda kabisa. Iki gihugu nyine cya Somaliya nicyo kiza ku ruhembe rw'ibindi bihugu muri Afurika mu kugira abakobwa beza. Caho caho, nawe utaha.